Ndinyamusanganiza ibyishimo intore zivuye ku rugero ntorotse abashaka kunyorosa ngo ntarebe intore zisise batende kibunda kibuditse. Ndi umusizi gusiga gasigira abeze ibyishimo Byiringiro Johnson. Intore zigera intambwe umutoza wisumbuye. Ngiye kuvuga umuvugo intwari nziza ibereye u Rwanda Paul Kagame. Ndavuga intwari iruta izindi, ndavuga intwari ihiga izindi, ndavuga intwari idakangwa n'imiyaga yose bituruka muri Nyungwe ndetse n'andi hose. Yaducukuye mu gicuku twari ducukuriwemo, ducungishijwe amacumu, dutegereje gucumitwa nk'abacumuye ku Mana. Yakijije ubuzima bwari bugiye kuzimira, buzimijwe n'abazimiye bazimanye n'imigambi yabo. Yaduhambuye amakambara, duhambiriye mu ishyamba, tuzaniye impamba, dukambakamba mu ishyamba, dutambuka ku bitambambuga bidashobora gutambuka. Urumva ko navutse umuriro waka, niyo mpamvu natinye waka. Ahubwo mbonye aho waka, udaca nk'uwaca abishaka, nahita mpaguruka vuba, maze nkashoboka nk'amazi nkajya kuwuhagarika, utarakuruka ngo ukandagiye mu muryango w'Abanyarwanda wo ku mutekano mu Rwanda hose FPR. Ndabyibuka rwose ubwo isi yari itose, u Rwanda arimo kuvirwa, aho twari turi kuvirwa tuzaniye umutaka, aho twari turimo dutaka maze turarokoka. U Rwanda ruri gutemba imivu y'amaraso y'abacu, bari gusogotwa nk'amatungo y'ubunani bashaka kumvamo iminsi mikuru. Maze Kagame intwari yacagoboka, aribwo buzima dufitiye umunsi. Iminsi mibi arayisibanganya, asesekara aserukanye itsinzi, ayisakaza mu Rwanda hose, asesekara no mu basaza, abasore, inkumi n'abakecuru, arizo mu tuvuze uyu munsi. Erega ni umugabo ukwiye kuyobora ingabo zivuye mu bagabo bagaragaje ubugabo batari twende bagabo. Yatuzaniye ibikorwa remezo, ubu turavurwa nta muhezo, u Rwanda uragendwa nta herezo, turiga tugakora n'imyitozo, ibibazo byose bifite ibisubizo neza neza, turi muri paradizo kandi mbona ari ubuziraherezo. Ibishaje arabivugurura, abanyamahanga barahurura, bava hirya no hino barahahurira, bamwe bazanye no gucukumbura ubwenge bakoresha bavugurura bw'umunyabwenge Paul Kagame. Ibyo mvuge bifite gihamya, abafite ubumuga baravurwa, bakene barakenurwa, amashanyarazi ageze hose, bibogisi na mobisoro, ubu ntacyo twamushinze. Ubu impinja ziravuka, abandi bagenda njanjara, batangiye gushingura, abandi bakagana amashuri, bakagana ubugorero bwiza bukwiye umunyarwanda w'ejo hazaza. Ababaga mu bihundu, mu mabati, baryamaga ku isima, baryama ku bitanda, basazaga ibijwangara, basasa matera, babanaga n'amatungo, bafite inzu zabo. Ibyo mukora biradushimisha, kubera ishema muduhesha muri Afurika ndetse no ku isi, u Rwanda ntabwo rukiri hasi. Muri 2023 mu Rwanda hari igitego cyinjiye, twakira inama mpuzamahanga yizwi ngo izwi nko ku izina rya Cogamo, ndetse twiteguye no kwakira izindi nyinshi. Imana ibahe umugisha rwose, njye simbahisha. Ibyo mukora biradushimisha, bigatuma tutabishisha, ahubwo bigadutera gushishikara, twubakaniza urwatubyaye. Yari umusizi usiga gasigira abeze ibyishimo Byiringiro Johnson. Murakoze cyane. Icya mbere niyumvishe mw'impano y'ubusizi. Ariko icyatumye impanga uyu muvugo, kuko yose si iyo nahanze simeze gutyo, afite imivugo 21 niyo maze kuzira. Hari amateka numvishe y'u Rwanda y'ukuntu twabayeho mbere ya 59 abantu bahunga Kigeli 94 jenoside iba, ariko haza kuba intwari abasirikare bayobowe na Paul Kagame n'uwari bafite Kajoro Rwigema baza gutabara igihugu cyacu kugira ngo hagarike jenoside yari iri kuba mu Rwanda. Wenda Rwigema ntiyagize amahirwe yo gutaha mu Rwanda, ariko Paul Kagame nubwo ari kwiga muri Amerika yagize umuhate wo kuza kuvuga ati reka musimbure, wenda ikivi twatuho tucyuse, Abanyarwanda bagire amahoro, bongere bagire umutekano. Tuzana ibikorwa remezo, turavurwa nta muhezo, u Rwanda uragendwa nta herezo, turiga tugakora n'imyitozo, ibibazo byose bifite ibisubizo, neza neza turi muri paradizo kandi mbona ari ubuziraherezo. Abanyamahanga barahurura, bava hirya no hino barahahurira, bamwe bazanye no gucukumbura, abandi bazanye no kurahura ubwenge bakoresha bavugurura bw'umunyabwenge Paul Kagame. Mbere y'abakoroni n'igihe cya Habyarimana, tuzi ko habaga ku zahabaga ubuyobozi bwa komine, za komine. Noneho Habyarimana hari uduce atemeraga, kuri avugaga ngo Banyarwanda, Banyarwanda kazi namwe Banyacyangugu, abantu bagatuma bishisha. Twese ntabwo turi Abanyarwanda, ndetse turi abanyamahanga. Akagira yarobanura ku butoni, akagira bamwe mu ndangamuntu akandikamo amazina y'amoko kugira ngo azamenye uwo bazamura n'uwo bacakaza, akaza agafata ibintu byose bitandukanye akazamura bene wabo, icyo bita nepotism, icyene wabo agakoresha abantu agiye azi muri komine. Abo bayagize abayobozi bagendaga bafata imitungo y'abantu bakayitwara, nka kuriya bayitwaraga akaza akihingira, mwavuga akajya mu buyobozi wenda afite amaboko akagutsinda, afite ikintu wabo mu muryango. Na mbere abakoroni baza, ndumva ariko byari bimeze ho, hari n'amoko yarakoraga icyo gihe. Nubwo bavuga ngo amazina amoko yazanywe n'abazungu baje gukoroniza, bakavuga ngo uyu ni umutwa, uyu ni umutu, uyu ni umututsi, ariko tuzi ko n'imibereho yabo mbere yabo n'ubundi nabo ntibari babanye neza. Ikindi ni uko yahaye n'abamama ijambo. Urabona kera abagore ntibagiraga ijambo, barakubitwaga, bakaba aribyo bahejwe, bateka ntibarye ku nyama, umugabo akaba yazipimye yasizeho n'umugozi. Ariko uyu munsi nabo barihahira, barateka, bafite ijambo mu nteko bajyamo. Hari n'umuvugo nabakoreyeho ku munsi w'umugore, nabakoreye nyine.